aturutse hariya bayikubitamo azagenda hayinzani numva ni ntindirimbo rwose ihimbitse ne nini cyane njya kurayira arayinzanira arayima turicara bayishyiraho iraririmba bintera ubwuzu ko nari nabwiye rero ibyo nabonaga namuhaga bizu kwitama anahunga abantu bagize ngo wenda kari akabizu nakari kanditse mu bintu bakubwiye ntacyo bigeze bambwira nawe ntarakaze yabaye surprise nkuko nari nabaye surprise ana aga gafoto rero kakabizu kaba kanazi imbere nibyo kumwe ako rero rwose ako cyukora niko kanje rwose muri miriya byose mwabonye akaze kanje ni kari nubugira ngo ibindi by'indirimbo si byanjye ni bya Clarisse ayo kabizu ko nakanje ni nyibiriye mu mutwe niyo creativity yanjye muri biriya byose siyose ntabwo yishimye ntabwo imeze neza kubera icyorezo cya COVID nyakuba honorable ariko abantu bamwe na bamwe bavuga yuko ari igihuha ari politique mpuzamahanga yo gusubiza hasi ibihugu bimwe na bimwe bikenye nk'inararibonye mu bitekereza iki oya cyorezo cyo kirahari uru rukingo batese ni ruza ruzaba ari itegeko bizajya bikora ubishaka mutekereza yuko ni muramuka musabwe kugira inama leta kuri iki kintu bizakorwa bite ubuse uzabwira umuntu hari harimba irwaye ibisazi uti ndago uburenganzira nkaye uburenganzira wanje kwijyaho cyangwa uyigeyeho uburi umusazi se nkayo ibyiza ni ukumubuza uyijyayo gupfa ntukwiye kubitegeko yego Uganda buriya nanjye sinyamenye icyo dupfa sindi kwari nubize urumva ntabwo dupfa imipaka yewe ni abantu twabanye cyane kuko ndetse bariya bo kwa Museveni buriya muri 27 batangiye bari barimo Fred Rwigema yari arimo reka mbasuhuze nanizera ko mumeze neza nanabaye ikaze muri iki kiganiro nitwa Kasiye reka nizere ko mumeze neza yaba badukurikiye bari mu Rwanda abadukurikiye bari hanze y'imbibi z'u Rwanda abanyarwanda bakurikira ibiganiro byacu bari hanze hirya no hino ku isi abarundi hari n'abantu bari imurenge hakurya yari abatwereka yuko bakurikira ibiganiro byacu kandi babikunda reka namwe nizere ko mumeze neza nimba utameze neza ni ukuri rwose wihangane uribuze kumera neza hamwe n'Imana uyu munsi twagize amahirwe yo guhura na nyakubahwa honorable Tito Rutarimara numwe mu bagabo binararibonye u Rwanda rufite numwe mu bagabo bafite experience ihambaye cyangwa se ubunararibonye mu bijyanye na politiki hano mu Rwanda ntabwo uyu munsi turi buze kugaruka ku mateka ye yagiye abigaruka mu biganiro bitandukanye ntabwo turi buze kureba imwe mu mirimo yakoze uko yagiye yigeramo kubera ko nabyo yagiye abigarukaho ahubwo uyu munsi tugiye kwifashisha ubwo bunararibonye afite adufashe kugenda twumva ari nako dusobanukirwa bimwe mu bintu biba bihari muri ino minsi cyangwa se current activities cyangwa se ibihari muri ino minsi nyakubona honorable duwaye ikaze mu kiganiro murakoze amakuru ni meza umeze neza twishimiye kubana namwe mu kiganiro reka duhere hafanga mwagiye mukora imirimo itandukanye irimo kuba umuvunyi irimo kuba umusenateri irimo gukora imirimo itandukanye ndetse muri no mu bantu batangije urugamba rwo kubohora igihugu uyu munsi uri umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'abantu bagira inama leta ariko mbari kumvuga cyangwa se bagira inama umukuru w'igihugu reka duheraho ngo hafanga ubundi mugira inama iki leta ese ibyo mugira inama leta mu mwabikuye bigenda bite ni iki mugira inama leta mu kareka iki ubundi urugaga rw'inararibonye na abantu bashyirwaho na president na abantu baturuka mu bikorwa by'igihugu kandi nibura bamaze imyaka 5 bafite ubwo bunararibonye kandi bakoreye igihugu cyabo bagikorera neza bashobora kuba ari abantu bo muri leta bashobora kuba ari n'abantu bo muri secteur privé bakoze neza hanyuma ubu turi 11 bashyirwaho na president
inshingano rero za icyo bashyiraho president nyine no kuvuga ngo abo bantu na abantu bazi leta yacu kandi bayikunda na abantu bashobora kujya hari iruhande rero bakatubwiza ukuri ibintu babonye bakajya inama bajya inama zubaka kuko iyo leta baba bayikunze nabo ubwabo bakajya inama zubaka babonaho bitanye bati nyamuneka aha ni murebe uko mu bigorora ubundi tuba turi kuri pension muri pension rero cyo kwakongeraho amafaranga yuko yo gukora urugendo za telefone n'ibindi nibyo bakongereraho ariko ubundi muba mufite pension ibyo rero bigatuma uvuga ureba ibikorwa bya leta ukashobora kuvuga uti nyamuneka mugorore si byiza kandi ukabikora uburyo bwubaka bitari uburyo bwo gusenya cyangwa gukora propaganda nk'abandi hirya no hino kuba bikora kuko ubukorera leta yawe wabayemo uzi kandi ukunda ushobora rero kugira inama abandi noneho kuko utakibirimo imbere ushobora kuba uri iruhande ubinabireba neza ukabibona ukajya inama nicyo perezida wa repubulika bashyiriraho akaba ari no mu itegeko wabazaga rero uti mugira inama mute tujya inama mu itegeko twe tujya inama ku byo twishakiye ubwacu cyangwa dushobora kujya inama ku byo twasabwe dushobora kubisabwa na perezida wa repubulika cyangwa premier ministre bati iki kibazo ni mukiturebere mutubwire mutugire inama abo bonyine nibo bashobora kubasaba kugira icyo mwigaho cyangwa n'izindi nzego kuko izindi nzego nyine ziba ziyoborwa n'abariya zibabwira bakatubwira n'izindi nzego ngo zabitubwira nubwo wenda zitari mu itegeko ariko ubwo igifata nk'uko ari wowe wakibwirije kuko dufite uburenganzira bwo kwibwiriza tukareba ibibazo ubwo n'umuturage wenda yakitubwira tukakireba icyo gihe tukizanye kisa naho ari twe twibwirije kugira ngo tujye kukireba kuko turibwiriza cyangwa tukabwirwa nabo bakuru muri leta urumva rero ikibazo cyose twacyakira ariko si ikibazo ni ukugira inama guverinoma aho tureba si ukuvuga ngo abantu ba leta twambuye ngo nimutugire inama ibyo hari izindi nzego zibireba zibikurikira turebe ni ukujya inama tunyamuneka iki gikorwa hano ntabwo gikorwa neza mugikoze mutya ngira ngo cyangwa se mukwiye kubyiga kugira ngo gikorwe neza ubwo mwibwira ngo kiragenda gikorwa neza ariko ntabwo gikorwa neza ni nk'ibyo ngo sinzi wenda tukira ngo nimba ari ibanga ry'akazi wenda kugira ngo wenda n'umuturage udukurikiye aze kubisobanukirwa ni nk'iyihe inama muheruka kugiramo inama wenda amabati ibingibi wenda byavuye mu bitekerezo byacu nk'abibumbiye mu rugaga rw'akanabigishwa nama nubwo wenda twabyohereje ariko bitarajya hanze aho twagiye inama kuri iki cyerekezo twagiye inama perezida wa repubulika kopitiha na premier ministre gutanga umusanzu kuri iki cyerekezo mu 2050 uzi ko kigiye gitangira gutangaho inama iyo niyo duherutse gutanga vuba hanyuma rero ntabwo umuntu yashidikanya yuko imirimo yanyu ibitekerezo byanyu n'ibikorwa byanyu ari byo bigejeje igihugu aheza uyu munsi amahanga yifuza kumera nkatwe yaba mu bijyanye n'isuku yaba bijyanye n'umutekano u Rwanda ruza mu bihugu mu by'ukuri by'imbere bifite abaturage bishimye ntabwo dushidikanya yuko ari uruhare rwanyu ndetse n'umusanzu wanyu reka tugaruke kuri iki ngiki muri ino minsi isi yose ntabwo yishimye ntabwo imeze neza kubera icyorezo cya covid nyakubahwa honorable ariko abantu bamwe na bamwe bavuga yuko ari igihuha ari politiki mpuzamahanga yo gusubiza hasi ibihugu bimwe na bimwe bikennye nk'inararibonye mu bitekerezo iki icyorezo cyo kirahari kinakomeye cyane nta cyorezo kindi kirangana nacyo aho gihagarika ibintu byose byo ku isi bigahagarara ubukungu bugahagarara ingendo zigahagarara abantu ko indege zigahagarara ntizigende uko mucuruzanya hirya no hino bigahagarara buriya ntagiye biraba rwose iki nicyo cyorezo kinini ku isi cyatumye n'ibihugu byose ubukungu bugaruka hasi
aho byagezeho ibihugu byose bivuga biti bigafungira abantu babo mu nzu ngo nimugume mu nzu nimusohoke urumva ko icyo ari ntawe burya byari byababene ibyo ngibyo ibyo byorezo nicyo cyambere kibaye abantu bakwiye kumenya ko ari icyorezo kinini cyane banyirango abanyarwanda ni kibivugira nuko kije twagize leta nzima izi kureba kure cyane rwose yahere kuvuga tereka duhagarike irahagarika tangira kuhagarika ku binjira kuko bari basanze bati bwo kiragenda kiva hanze abinjira irahagarika irasuzuma ashyiraho uburyo bwo kugenda babasuzuma n'abandi ariko nyine makiranga kinyuramo kimaze kugera nyine muri Kigali barahagarika bati abanyakigali mwijya hanze ni muguma aho ngaho ndetse barabwira bati abantu ni mugume mu mazu mwe kugenda ariko cyane cyane bayihagarika kugira ngo kita tera hirya no mbese bahagarika imipaka bafutuzuma imipaka basuzuma hose none bahagarika nike n'intuze rero n'abantu muri Kigali kuko burya binjiraga mu ndege bazaga bajya muri Kigali kimaze kuhagera bahagarika kugira ngo ntahate batanduza intara ahandi ndetse tujya muri bya byo guhagarara twese ntitugende ariko cyane cyane barinze intara ngo bitajyamo ndetse cyatumye ubona abahinzi barakomeje bagahinga tukagira imana inzara ntibe ntabwo yabaye mu gihugu kuko abahinzi bakomeje bagahinga n'abantu bagiye bafashwa n'abari bafite imirimo mu mijyi muri za centre yego bakagenda bafashwa ibyo kurya n'ibindi ariko byari ngombwa ko bihagara urumva nyuma rero bitangiriye none kuko kirihuta kiragenda nabyo kibona ibindi bihugu byagiye kibarusha imbaraga ariko mu Rwanda nticyaturushije imbaraga none ubwo aho kinjiye kuko kimaze no kugera muri Kigali none basigaye barinda hahandi habantu bari benshi begeranye baranabarinda bareka wenda abantu batangira buho kureka abantu buhoro gukora ariko barinda ahantu begeranye none ubwo uko baharinda batangira gushyiraho uburyo bwo kubapima babukwiza hirya no hino kuko bari amaze kubona mu mipaka duturanye bigende bihaturuka bashyiraho gupima kugira ngo bapime abo baturage babuze nizo gituruka ku mipaka zitinjira mu giturage buriya biragutangaje kubona byera za rusumo bagendaga bafata izinjira byite ariko ikabuza ngo bitinjira mu Gisaka bitinjira hari abaturage bari biturutse muri za gatuna n'ahandi bakapima bakabona bakapima ariko bakashyiraho sisitemu ituma itinjira muri abo baturage batuye aho hafi n'ahandi nibyo byaturushije mu banje kurushaho amaboko muri Rusizi kuko harimo abanyuragaho hirya n'ijoro ibindi Rusizi irafatwa ariko barirukanka bajyaho barayifunga barayivura nabwo birongera biragenda urumva aho byarushaga imbaraga kubera abaturage kubera abaturage ariko leta ikirukanka ikajya ikabikora noneho bimariye kugera rero bisigara bijya rero mu nzego nk'izi wenda bafunguye masoko wamanya kwa masoko babegeranye bageze bate noneho batangira rero kubireba babe amafoko bahagarika rimwe kuko byari byarenze noneho barongera baratunganya bashyiraho sisitemu yo kubikora barayatunganya basigara bapima babapima abantu bose hanyuma nyakubaho honorable dushingiye kuri politike mpuzamahanga kubera ikibihugu bimwe na bimwe bikomeza guhamya rimwe na rimwe n'abayobozi bakomeye cyangwa se abayobozi bo mu nzego zo hejuru bakakomeza gushyigikira yuko covid ari igihuha twafata nk'urugero ntabwo tujya kure nk'ano muri Tanzania no mu bihugu duturanye nk'u Burundi bati covid ni igihuha utekereza ko ari impamvu n'abanyarwanda bamwe na bamwe babitekereza guri harimo bamwe babyemera mu muri byemera byo kwemera kwemera ngo Imana bayikuyeho kwabatse hanyuma harimo ko yayizanye ahandi handiranga bakemera ibyo harimo bamwe babyumva ngo bw'Imana yayizanye izana yikuraho ariko Imana irafashwa nti dutunga gatoki bino bihugu birimo Tanzania n'u Burundi byiteguraga amatora nabyo byakireze ko ariyo systeme batekereza n'amatora kandi ariko bishobora no kuzamo kuko nka president w'u Burundi we numvise ko yari umurokore n'abazanamo imana bose bavugaga ko imana rwose yayigije ntabwo iwawe ngo uzahagera
nibyo birimo hari ikintu mwari mukomojo kijyanye n'urukingo abanyarwanda batese uru rukingo ko bivugwa yuko ruzazana n'ibyarwo birimo n'ingaruka zitari nziza twagize amahirwe yo kubona umuntu ugira inama leta byumvikane yuko ko byenda kose namwe bizabanza kubanyura cyangwa se uburyo muzagira mu inama leta uburyo bizakoreshwa uru rukingo batese niruza ruzaba ari itegeko bizajya bikora ubishaka mutekereza yuko nimuramuka musabwe kugira inama leta kuri iki kintu bizakorwa bite ubuse uzabwira umuntu hari harimbwa irwaye ibisazi uti ndago uburenganzira nkaye uburenganzira wanje kwijyaho cyangwa uyigeyeho uburi umusazi se nkaye ibyiza ni ukumubuza uyijyayo gupfa ntukwiye kubitegeko yego none se kuki abanyarwanda bagomba kugumaho ngo bape tugume muri ibyo gupfa ntukwiye kubitegeko ni guhera ku bantu bakuze icya kabiri ku bantu bafite izindi ndwara icya gatatu kuri aba bantu bakorana n'abandi babaganga bagomba gukorana n'abandi n'ibindi bakwiye kuzifata kuzifata rwose bikaba itegeko noneho n'abandi bikazagiza bitegeko none se ko tuvuga se ngo imodoka hano hari amakona genda muri 40 ikaba itegeko kugira ngo utagonga umuvuduko ni 40 ntuzarenga bikaba itegeko none ikintu uravuga ati hari hari urupfu ruza tukizeho umuti wo kugira ngo wikingire bitabaye itegeko se byabiki ikwiye kubitegeko rwose igomba kubitegeko ubwo abanyarwanda bari bafite ikibazo yabatwara ubonaga ahubwo icyo nicyo kibazo yabarwazaga yabarwatugeragaho hanyuma ubwo ikijyanye no kuba abanyarwanda bibazaga bati se ko bavuze yuko narwo ruzaruzana ibindi bibazo mu mubiri ati se bizabitegeko babibwirwa n'ikize ko rutaraza ngo ruzane ibindi bibazo kandi ukize urupfu ukavuga ngo none byazatuma kera ndwara ibicurane ubundi ryakwicaga uzaburwana ibicurane ariko babikoze ababikoze iyo bagiye kuruzana babanza kureba ko ari nta ntuza nta mpungenge nta zindi kandi nabo bariya babikora nabo babikorera babo ibona benda tuye nk'urugero nko muri Rusiya barimo babikora ugasanga perezida arabwiteza n'abana be bakarwiteza ubwo se yanze abana be cyangwa ariyanze hanyuma rero abanyarwanda babyumve ntabwo leta ibatekerereza nyine cyangwa se ishobora kubazanira ibintu babizi neza ko bitazabagira akamaro ngira ngo barabona yuko iyo u Rwanda rukizwe mu bihugu bifite abaturage bishimye ku rwego rw'isi no ku nyine u Rwanda n'aba basaza babatekereje ibifitiye abanyarwanda akamaro nyakubona Rabure muri Uganda umuhanzi witwa Bobi Wine sinzi wenda nimba mukurikira ibijyanye n'abahanzi ahanganye na Museveni ku matora y'umukuru w'igihugu abantu bamwe na bamwe bari kuhaburira ubuzima kubera ko mubari munini bigaragara yuko ukigikiye Bobi Wine abantu bati se no kubera ari umuhanzi no kubera bamubonamo icyizere sinzi wenda kubonera ribonye mufite nimba umuntu runaka bishobora kugaragara yuko afite ubushobozi bwo kutayobora igihugu hakaba ari nundi bigaragara ko ashobora kuba afite ubwo bushobozi ubwo rumahita munabihoze se mubona Bobi Wine mu byukuri ashobora kuyobora igihugu nka Uganda Bobi Wine ntabwo muzi ntamwumuzi icyo nzi nuko ari umuririmbyi ariko birashaka ko menya se nubwo aririmba n'umuntu w'umuhanga ashobora kuyobora abantu ibyo rero ntabwo mbizi ntiturabana sinabiye n'indirimbo ze sinzizi uretse ko aririmba ashobora wenda kuba afite ubwenge bwo kuyobora abantu tubeye hari ubwo ukora ikintu nk'icyo za muzika ariko nyuma wenda ugahindura ugakora ukagira ugashobora kuyobora abantu byagiye biba kenshi wenda tufate nka George Weah wo muri Liberia yari umukinnyi w'umupira akina umupira uzwi yakinnye iwabo arangije akina i Burayi yakinnye mu Bufaransa yakinnye mu Butaliyani ndetse hari n'igihe yabonye kupu y'i Burayi n'umukinnyi mwiza yari umukinnyi mwiza ntabwo uzi ko afite ubwenge bwo kuyobora igihugu none barayobora igihugu rumva rero birashoboka ko byaba babunga ntarigani abo muntu wo muri Amerika yari umukinnyi wa za filimu akina filimu zizi za cowboy ariko nyuma za kuba na perezida wa Amerika
urumva rero abantu nkabo ngaba bari muri Zahara ashobora kuba afite n'ubwenge bwo kuyobora ariko Bobi Wine ntabwo mbizi sinzi niba urubyiruko rumugirira gusa yuko aririmba ariko nta cyashu kindi ashoboye cyangwa se rujya inyuma n'abandi bamuri inyuma wenda bavuga bati araririmba tubona mu urwo rubyiruko ruza rumugira inyuma ariko tuzi ko afite n'ubwenge bwo kuba yayobora ubwo abo bana nibo babizi baturage bo muri Uganda n'abanyarwanda badukurikiye bariyo bazaduha ibitekerezo tubwire nabo uko babibona cyane ko bahura nabo umunsi ku munsi dukomeza n'ikiganiro tukiri ku by'abahanzi ntabwo twavura reka tuhavire rimwe ku kijyanye n'abahanzi hari indirimbo umwana w'umukobwa w'umunyarwanda kazi abanyarwanda bari gukunda mu buryo budasanzwe agira gutya akora indirimbo mu izina ryawe nko gushima ibyiza wakoze byamunyuze umutima byanyuze n'abanyarwanda iyi ndirimbo ikimara kujya hanze mu byukuri mwayakiriye mu tenya kubona rabre romba iyi ndirimbo ifite ifite aho yaturutse nago yaje icyo ngo mvuge ngo nayakiriye nte nka surprise ibyo yabaye surprise kuba nini kuriya ariko ubundi hari abanyamakuru nkawe ngira ngo nibari wowe sinze nababambajije ambaza bati mu ndirimbo z'abanyarwanda z'urubyiruko nange twigeze kubivuga naho no babwira yuko hari umwana mutoya gukuri ya mwana ngira ngo igihe yari afite imyaka 22 afite n'itatu uhimba ufite injyana nziza yego aho cyane cyakagira n'ikinyarwanda cyiza kirenze imyaka ye rwose ihimba ne ufite injyana nziza kandi akagira n'ikinyarwanda cyiza yantangaje mu bantu batoya bafite ikinyarwanda kimeze cyiza ubwo rene n'ibyo natangaguriye nti ubuya rugamba ntabwo ne indirimbo z'ubwa mbere sinazikunze nk'indirimbo nazikunze nk'ikinyarwanda Espiriane nazikunze nk'ikinyarwanda kirimo ariko nyuma nza kuzikunda nk'indirimbo ariko buryo nabanje gukunda ikinyarwanda kirimo poemu ye irimo buri ndirimbo yose ifite poemu ye nziza cyane ikinyarwanda kishatiye no kuvuga gifite inshobora amahanga nyinshi zirimo na rugamba umwana rero nafite ikinyarwanda nk'icy'abantu bakuru niko nawe hanyuma rero sinzi televiziyo muri ama televiziyo media zayumvise ngira ngo ni sibo barambaza bati ese urumva turashaka kuguha kugira ngo tuganire ku rubyiruko ngo hari habaye iby'urubyiruko sinzi icyo ari cyabaye cy'urubyiruko tuganire ku rubyiruko bati ufite umwanya mbabwiye igihe mfite umwanya baza mu rugo ngiye kubona mbona baje na Clarisse iyo yabaye surprise ya mbere baraza bati bavuze yuko ukunda indirimbo za Clarisse kandi ukunda n'ikinyarwanda avuga ni Clarisse rero turaganira bambaza ibibazo ndetse banambaje n'ibibazo bya politike hanyuma tujyana mu by'indirimbo n'ibindi turaganira ariko icyo gihe yarimo avuga kantu kagace gatoya avuga rutarima rati ati nyangura mwari ati sakarimbo bamuhimba ati na ati nagatekereje nya avuga nkibangwa rimwe hanyuma aravuga ati ariko nza muhimbira indirimbo nzayihimbe rwose uzayihimbe ndetse niba ari nziza uzaza tuyibyine ariko nkagira ngo birangiriye aho hanyuma hashize nk'amezi abiri yego mba numva arampamagaye ati ngwino wakireya ndirimbo yawe ndirimbo ariko ngenda nibwira ko ari akaririmbo gatoya ubwo yakuguraga nguze he yambwiraga turahaga nahe narimvuye ngo narimvuye muri hari conference narimvuyemo ngo ni conference y'abantu batangaga bitabo ngira ngo niyo narimvuyemo arampamagara ntaragira mu rugo nti noneho reka boneze nze ngiyeyo nicyo cyatuma ubundi ni ndebaga mu makositimu ariko nari nambaye n'umupira kuko hari hakonje mu gitondo ndaboneza nsangiye aha naha musangayo ariko ubu ngiye kwakira akaririmbo nziko udutere tubiri dutatu nzaza nk'abana bo mu rugo tukajya tukaririmbana gusa kaburebure nka
mugaje mukavye na muri murugo muri murugo gatoya aba umuntu yaririmba anavugiriza gusa ayi manyeze yo nsanga yateguye mbere ahantu yateguye ahantu heza ahantu ngira ngo twajya tunyira mu gihe imbere cya covid bajyaga bakorera ubukwe ni hari ya rusororo hanyuma araza banyakira ku modoka ndagenda ba mu mwanya wo kwicaramo utaramenye ibijya mbere ntabwo naramenye ibijyamo oya narinze ko ngiye kwakira indirimbo gusa ariko nzi ko ari akaririmbo kandi kandi hanyuma ariko icyo gihe aturutse hariya bayikubitamo azagenda hayinzaniye numva ni indirimbo rwose ihimbitse nini cyane ajya kurahira arayinzanira arayima turicara bayishyiraho iraririmba bintera ubwuzu ko nari nabubwiye rero ibyo wabonaga namuhaga bizu kwitama anahunga nkuko urumva nagize surprise numva indirimbo yanaryoshye amaranga mutima baragufasha babatereka mu hakabizi nanjye na surprise ngenda tumuganiriza nyine nyuma rero barambaza ati rero turarambwe ko indirimbo yanjye izayibyina ni rwose nta problem atari kurakenyera babona nka ruko costume ndakenyera bampanura intege ndambara bampana inkoni aho banyerekaho nicara ndicara abana bahungu barabyina abakobwa barabyina cyane nyuma rero ngirango yari ivuganye n'abo bana b'abakobwa mbona baramagurukije yo turabyina turabyina biharangira birangije arameke atari kurampara urampara ifite ni rwose kuko iwabo batuye mu gice cyangwa imushyira mu modoka turagenda nibyo abari aho umuhakara abantu bagize ngo wenda kari akabizu nakari kanditse mu bintu bakubwiye ntacyo bigeze bambwira nawe ntari akazi yabaye surprise nkuko nari nabaye surprise gusa kuno nibyo rero nabaye surprise ariko rero gusohoka bo babikoze batyo cyangwa urugo ndayumvise yewe nyuma hari abana b'iwacu bankoreye aniveriseri nabwo ntabizi babashyiramo na Kararisi nawe araza arayiharirimbira urumva n'indi surupurize bankoreye yego indirimbo rero nari nayumvise aho ngaho nongera no kwiyumva ko ari aniveriseri y'ibizina ariko rero ubu yari itari mu isohoka biriya by'amafoto n'iki nyuma rero nyuma ahubwo sinzi ngiye kugira numva umwana ufite umukobwa uri muri Canada umva ati nkohereje aranteva ati indirimbo yawe ntayohereza ntarayibona ariko nyuma yaho nibwo na kahise yinyohereje n'iki yego ubona biriya none birya by'amafoto n'iki biba biriho nuko rero byagenze nuko byagenze abantu bajyaga bibaza ati byagenze bite indirimbo nziza iri mu ndirimbo tubirebera kuri YouTube uburyo indirimbo yakunzwe tukareba ni indirimbo yarekene abantu irakunzwe cyane simbizi irakunzwe cyane irakunzwe nubanga wibwirwa n'iki se ko irikunzwe cyane bajye narayikundiye ubwanjye nabo tubana bajya bambwira ko bayikunze n'abandi nubanga ukuntu bigaragara ni ukureba kuri YouTube nimi ndirimbo imazeho umunsi umwe imaze kurebwa n'abantu banga ugiranje n'izindi ndirimbo yakoze ugasanga imaze kurebwa n'umubare munini ifite ibitekerezo bingahe cyangwa comment none na YouTube ikakwereka ngo indirimbo zikunzwe mu gace muri iki gihe n'izindi ndirimbo ziri ku mwanya wa mbere mu bitangazamakuru ni indirimbo iri ku mwanya wa mbere hanyuma baze gusanga iri ku iyi ndirimbo rero ubuhanza nuko ohera aho ngaho zikunzwe muri aka karere iri kuba kangahe ubu ngubu iyi ndirimbo iri mu ndirimbo zarebwe igihe gito kuri YouTube kurenza izindi none aka gafoto rero kakabizu kaba kanaza imbere kumwe ako rero rwose ako cyo ukora niko kanjye rwose muri miriya byose mwabonye akaze kanjye ni kariya ntugire ngo ibindi by'indirimbo si ibyanjye ni ibya Kararisi ariko kabizu ko nakanjye ni kanyibiriye mu mutwe niyo creativity yanjye muri biriya byose byabaye ni wo musanzu mwatanze muri ni wo barashimishije tamye
Una musanzu washimishije abantu bose ku buryo niyo foto nyine iri gukwiragira hano hose. Nubango yabaye creativity yese ifata indirimbo ikayishyira ku rundi rwego. Rudasanzwe. Ni indirimbo yakunzwe cyane naye amagambo mwakundirimbo. Harimo amagambo buriya nka amagambo rwose umva agira buriya nko kuvuga ingabe yingabirano ikinyarwanda kindi cyiza kandi namagambo meza utapfa gutekereza kandi afite sense ordinaire na sense figure ukumva ari igitekerezo rero urumva uretse ko ari namagambo meza y'ikinyarwanda ya kera niki ariko namagambo afite logique kandi afite sense figure na sense ordinaire urumva rero ni icyo ubwo nakunze logique yacyo kurusha wenda yego kubera icyo ari wakunze no urumva ingabire ingabire urumva hariho ingabire bisanzwe n'icyo bakugabiye cyiza ariko bingabire bijya muri sense figure ikintu kize ikintu cyenda kuba parfait ingabire noneho ingabirano kuba wara abantu bagira ubuntu barayihabwa barayigabirwa urumva rero ni ikindi gitekereze kuntu muri sense ordinaire na sense figure urumva ni nk'ibyo nanakundaga mu byo ni nabyo nkunda mu ndirimbo za rugamba hari mu izo sense ordinaire na sense figure zigiye zirimo zifite iyo logique niyo logique y'ikinyarwanda cyacu cyo hambere mu banyarwanda bakuru nk'ababyeyi bacu basogukuru n'abandi bumvaga niyo baganira ari nk'ibyo uyu mwana w'umukobwa rero mwiteguye kumuha mwumva ese muzamufasha iki yabaye umwana mu rugo uyu urumva icyo gihe turimo ba bana bamuzanye yaje nabwiye abana be banyene rero n'umwana wanjye nkamwe urumva nibyo umwana mu rugo natuze umwana wanjye rwose yatekereje ikintu kitari gutekerezwa n'umuntu uwo ari we wese yarebye kure areba ibikorwa mwakoze areba uburyo mwubatse igihugu areba n'ubu mucyubaka igihugu kandi mu by'ukuri mugeze mu zabukuru ariko mugabo ngo ntitwakwica reka tugume twubake igihugu atekereza ikintu cyiza cyane reka duhite tujyana ku kijyanye n'imibanire y'ibihugu n'ubundi duturanye uburyo umwana iyo mu rugo iwabo ajya kwireba agasanga abandi bana baramukubita kubera ko badakunda iwabo ahora yibaza kubera iki batwanga kubera iki kwa runaka batwanga nagira ngo tugende igihugu ku gihugu Tanzania Uganda Burundi Congo wenda Kenya tube tuyeretse ku ruhande batise kubera iki ubundi buri gihe tuvugwa yuko tutabana neza n'ibi bihugu nitwe babi ibihugu nibyo bitubera bibi imishyikirano ntabwo ikunda ku gihugu ku kindi nyakubona rabure biterwa n'iki buri gihugu hari impamvu kandi uko turi hagati sitwe twanze gukundwa ni hari impamvu buri gihugu dufashe nka Congo mbere ni Congo twihari habaye impamvu mbere hose kuko ikiri Zaire na Mumbutu bafashe leta y'abatabazi bafata n'interahamwe zose bazihaho zijya kwitoza ibihugu byo hanze ndetse ibyo twarwanaga nk'Ubufaransa buraza burabatoza bahaye ibyangombwa byose ntabwo bwari bwabemereye ko bambuka ntacyo babaye urumvaho iyo ni impamvu se nta yindi mpamvu yari hari imbere wene mbere y'uko batekereza ibyo ngibyo wene mbere yo mbere se impamvu yaba inahari ntago Zaire yari yigeze yangana n'u Rwanda ahubwo bazaga kurufasha igihe cya Habyarimana uzi ko twe inkotanyi zibateye yaje gufasha u Rwanda nubwo yafashaga igice kimwe urumva nta mpamvu niyo ngiyo iyo niyo yaje hanyuma rero indi mpamvu rero nk'iyo kuko tugiyeyo tubigijijeyo ndetse dufashije bageraga kuraho na leta yabo bakabire baje Kabila wa mbere azavuga ati nubwo aribo bamfashije bakangira ku butegetsi ariko kariya gahugu ni gatoya ntacyo batangira kumubwira ko ari gatoya ntacyo akamaze ntacyo
yatangira aho yafatanyaga natwe batangira kudupinga no kudusuzugura no gufasha aba bandi batugiraga urumva rero ibyo ni naho byagiye bituruka niyo mpamvu kugeza n'ubu ubu ngubu bari ku bintu bitangiye kujya ku murongo ariko umva harimo abandi barwanya uyu prezida rero urumva ko bagomba gukoresha iyo turufu tukiri kuri icyo rero ubu ngubu bimeze neza niki kiri gutuma bimera neza n'ukubera umuprezida uriho ibiganiro oya n'umuprezida uriho wumvaga atari ko se wera nabivuze ati urumva nubwo tuvuga ngo abanyarwanda baraduteye ati site twabiteye ati cyambere twakiriye ingabo zabo amategeko mpuzamahanga avuga yuko tugomba ku impunzi tugomba kuzigiza bambi cyambere tugomba go ku separa kugira kwitanya kudashyira hamwe abafite intwaro n'ingabo ukabatuza kwabo abaturage bakajya kwabo ati ibyo ntitwabikoze icya kabiri amategeko mpuzamahanga adusaba yuko tunabigizayo tukageza kuri kilometero nibura 150 ati twe twabagumishije kuri nka metero zingahe na kilometero inihari yego urumva ati twica amategeko mpuzamahanga noneho icya gatatu barakomeza ahubwo dufasha abarwanya kugira ngo bakomeze barwanye aturumva n'ibyacu noneho bakomeje bakajya batera turabafasha bakajya batera mu Rwanda imbere buri gihe babuze umutekano icyo gihugu n'ibindi kandi biduturutseho ati none u Rwanda ruza kwitabara rurabirukana rugera iwacu rugera za Kinshasa ati urumva nubwo batutifuza ko bagera mu Rwanda mu gihugu cyacu ariko nitwe banyirabayazana we yarabyivugiye ati nitwe banyirabayazana twe kuvuga u Rwanda ngo rwaraje rukora ibi n'ibi tujye turi abese byaturutse urumva ko yatangiye kubyumva rero yumva by'ukuri icya kabiri ati u Rwanda rero rwirwanyeho rufunga imipaka yarwo ariko ba bandi noneho rwabuze aho bagera batangira kwica abantu bacu ahubwo dukomeza kubafasha kwica abantu bacu yumva rero ati ntabwo ari byo bariya niyo reka tubarwanye bajya iwabo ibintu bitungane urumva niwe wayazanye logique nzima ariko rero abari bari kuri urwo ruhande rwe niwe wumva n'ubungubu barimo babyanga bavuga ngo abanyarwanda nibabiza ntuza zigenda zivuga zityo kuko we yari amaze igitekerezo yari yacyumvise neza uko kimeze arabikora hanyuma se ku kijyanye no kuvuga yuko ari ingabo hari inyeshyamba abacengezi bakiri mu mashyamba ya Kongo bagihungabanya umutekano w'u Rwanda icyo cyo leta y'u Rwanda niyo ya Kongo bakeneye gute urumva twebwe barahorwe icyo tumufasha kuko twe twabikurikirana cyane kubarusha tubiye tumuha tubaha information tutibaraha bameze batya za intelligence zacu kazibaha none bakazikoresha kugira ngo babarwe kandi mu minsi ishize barabapyatuye ko ehe wabonye ko nyine babapyatuye cyane n'icyo cyatwafashije gusa kubaha information ariko nawe nyinshi bari bazifite n'ibyakorewe ngo umunyarwanda yarageze avuga ngo bya bintu koko bya Tshisekedi bishobora kuba bifite akamaro hanyuma rwo tuve kuri Kongo ubwo abanyarwanda aho ngo barabyumvise cyabiteraga tujye kuri Uganda Uganda buriya nanjye sinyamenye icyo dupfa sinzi ko ari nubize urumva ntabwo dupfa imipaka yewe n'abantu twabanye cyane kuko ndetse bariya bo kwa Museveni buriya muri 2027 batangiye bari barimo Fred Rwigema yari arimo na Kagame muri 2027 urumva 2028 wagiye gutangiza barimo batangije ariko na nyuma ho bikomeye abanyarwanda bazamo bari muto cyane urumva ko ariko rero na nyuma ho bikomeje kurwana kuko abanyarwanda hari abagiye gufasha kuko bumvaga bakwiye gufasha nk'ababyumvaga bari muri ranu yacu kuko bumva bagiye gufasha kugira ngo bazabone uko bazabahora u Rwanda rwabo ariko hari n'abandi bagiyeyo kuko batari bafite ahandi bajya aho bajyaga abanyarwanda baba barabahigaga bagenda babica urubyiruko rero ukanga gupfira aho ngaho rukagera hari abanyarwanda bigeze birukanye muri Uganda babaza
sana mu Rwanda rurabanga nabagezeyo bagahiga urwo rubyiruko rukihisha rukaza rukajya ku rugamba yego kurwana kurumba ku erwanya ku gice cyo kwa Museveni rwararwanye intambara abana bacu b'abanyarwanda bapfiyo ni benshi cyane yego intambara urumba twarafatanyije ukwibaza rero uti icyo twafatanyije kindi nta mipaka tuburana nubwo bafite ahantu hacu ariko ntawe wigeze avuga ngo turashaka imipaka ya kabiri ntabwo twigeze tuvuga ngo mu gucuruzanya ngo tuvuge ngo ubundi ndetse bo abanyarwanda kuko bamenyeye kujyaho niho bajyaga gushaka ibyinshi yego ahubwo ibyo batuzaniraga basanga ari byinshi biruta ibyo twe tubazanira yego hanyuma rero bakaduha rero inzira yo kunyuramo tuza tugenda ariko iyo ngiye yabaga idufa ibafashije nabo kuko twazaga twishyura muri amafaranga muri Kenya tukishyura no muri Uganda urumva babikiragaho urumva nta kintu twari dufite dupfa yewe ntabwo twari duhuje na politiki kugira ngo tuvuge ngo Uganda bafitiye politiki twebwe duyifitiye nta kintu amatora yabo baba arimo iwabo abacu bajyayo ureta ahubwo abanyarwanda babe kuko buriya muri Uganda haba abanyarwanda barenze miliyoni eshanu wenda nibo banabuguti bariyo yego ariko usanga na benshi ahubwo batora abayobozi baho bariho abo batwanga ugasanga rero nta kintu dupfa ariko bajya kugira ukagira bajya kubona ukabona ati twagira za proje kubona tutireka igari ya moshi be muri Kenya ize inyure za kamara izaze igera i Kigali naboneze igi Burundi bakabyangirira bati twebwe nigera hanga tuzayiboneza muri Sudani barayitugoma ari amashanyarazi twabonaga turutse muri Kenya na Ethiopia agomba kuza ari ukubaka ziriya ntuza insinga nini ziyazana bagezeho baricira cyane ntibabikora tukabasaba tuti mureke noneho tuze tunazubake wanyuze bakanga ibyo ntibizi uko mukayoborwa ati saba abantu barapfiki abaperezida bacu bakanabiganira ntibije ariko noneho batangiye no kujya bafata abanyarwanda kumba abanyarwanda baba bafunze babuze agenda bafunga hirya no hino kibaza se ibi ni iki kandi icyo rero barakomeza kujya bafunga n'ubu barabafunga bigatuma ariko ikinini cyane noneho batangira kujya bariya iriya mutwe w'iterabwoba kwa Kayumba utangira gukorerayo ushyiramo inzego zabo hirya no hino noneho akaba ariwo nabafasha gufata abanyarwanda uwo mutwe wo kwa Kayumba ukabafasha hirya no hino bati inzego zabo gufata abanyarwanda urumva no gutegura mutwe turwanya ushaka kugira nabo urwanda barabuhe mwanya ariko ibyo ntibyahagarara abandi bo bari basanzwe muri Congo none batakivugana na guverinoma ya Kisekedi none batangira kujya kuvugana na ya Uganda bajya bikumva umuminisitiri yabakiriye yahuye nabo n'ibindi nk'ibyo noneho n'abateye bajya batera twa dutera ishimungira ngo mwarabyumvise hariya Kinigi bajya kumva mbumva turutseho muri kandi abahunze bahungiyeyo bagiyeyo ukumva rero kwibaza se abantu dupfa iki ko twibaje ibintu byose tugasanga ntacyo dupfa ntacyo nta mipaka turwanira nta politiki imbere y'abo turwanira yewe ntabwo abanyarwanda bariyo wenda bahari kuko n'abanyayuganda bo bahari abanyayuganda b'abanyarwanda ukanibaza uti se none batora abandi wenda barwanye leta ugasanga ahubwo nibo batora iyo leta ukibaza utwekiye kutwa ibaze se ni iki dupfa na ukakibura hari iyo rero iyo wagishakisha ukakibura uravuga uti ibintu se ko nta kintu kigaragara na kimwe dupfa ariko kandi barakora byinshi bitwikira utangira kuvuga uti mwembe banyarwanda mwijyayo dore iyo mugiye murapfa ni muroreye kujyayo ni nicyo cyavuze uti wijya gupfa nyamuneka mwijyayo kujya gupfa nk'imwe twavugaga ati tuzaba urukingo ku ngufu na mukababurira ati mwijya gupfa mwijya gupfa ukababwira uti mwijyayo nyamuneka gupfa
Ego banyarwanda kuko hari abandi banyarwanda hari abanyarwanda miliyoni zirenze 5 hagati ya 5 n'eshe 6 urumva rero umunyarwanda bafite yo base wawo bakeneye nabanda kuva yajyayo ahubwo akiyibakajya akagenda ugasanga rero ibyo biragenda biteza izo ngorane uri yibaza rero kwari si niki dupfa rwose urumva nibura muri Kongo hari kimwe cyagaragara handi wenda hari ibindi hariya ntacyo no mu myumvire ahubwo no kuba twana abana kuko twabanye tugafatanya twafatanyije igihe barwanariraga ibintu byabo ahubwo tukwiye kuba turi bamwe twabana ibyo rero usanga uribaza ugasanga nanya niba rero utangira kureba ariko se aho wenda ntidupfa yuko abo bantu ba mbere ko ari bo bari bari twarwaniraga bumva ari bo bategeka abena ntibibabazwa nuko babona ko abayobozi dufite bategeka neza kandi barabanye nawe babategeka bikaba ikintu cyo kumva ngo bari abantu twayoboraga dore barimo bategeka neza bameze neza baragaragara neza ibihugu cyabo cyatera imbere amahanga ari kubashima kuturenza ukwibaza utari ko wenda si iryo shyari ariko ni duvideo bishingiye kuko ntacyo turabona burya kugira ngo umenye ishyari exactement wumva bibuze cyetse wakumva bibuze ariko ntitubize ariko rareba uti kwari ntacyo dupfa aho none si ishyari aho si ishyari ni iryo rero ni iryo niko tubireba ariko urumva ntacyo nkumariye kuri icyo ngicyo nkubwiye ko ibintu byose mweretse ibibi badukorera nkwereka ibyiza twabanye nawe dukorana ntacyo nkumariye ariko none ndacyari sindi muhave mpaka hari icyo umariye ari ubunyarwanda sinzi nimba ndibuze kubivuga nk'uko yabivuze neza aravuze ngo izikuranye zishondana umukara nimba ariko bivuga mu ngo izibana zikubitana amahembe ntago ari bya bindi byo kuba abantu baba barakuranye barareranywe barasangiye akabisi n'agahiye barasangiye ubusa barasangiye byinshi bamara kugera kuri byinshi bose rimwe na rimwe hakabamo kutubahana no gusuzugurana ariho bishobora kuva urwango mu by'ukuri rudafite igisobanuro ubundi biraba ariko buryo muri aba bavandimwe ntimugera ku ubuse wageraho kuvuga ngo uriya muvandimwe reka mu nzane abajura bajye baza bamwiba nimugoroba bariho banamwita yaze kunyuma iyo muri aba bavandimwe arabanye mutyo ntimutubura nkutwa ariko bigarukira hafi mukongera mukaganira ntabwo uje umwifurize ikibi nk'icyo ingo apfe amere nabi ntibibaho buryo ariko se ubundi iyo birenze ubwo uba warenze umurongo uba warenze umurongo ngo w'umuntu ariko se mu by'ukuri ntacyo badushinza wenda tutemera kuko burya uregwa ashobora kuregwa ariko ko uje utega amatwi se hari uwavuga ngo abo banyarwanda bafatira yuko bo barahakana ngo bariya Uganda batwenda baje ari bamaneko baje ari maneko ariko se wajya nko mu ikanisa ugasanga abantu barimo basenga aba kuko basengye hamwe n'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda ugasanga abantu 40 nabandi ukabafata ngo bamaneko bamaneko nuko akora kubaheruka yisha akajya kuntuza guse wagenda ukafata ugafata n'utwana utwo twana reba nka wa mugore bafataga agahinja ke bakagatwara bakakica aho kahinja se kameza ngahe kataragira umwaka ni kamaneko kandi benshi bajya bapfutwana batwara butukapfa urumva byo ngo bavuga ko ari amaneho ibindi rero byuko bintu zebo barabihakana babireka tuse kwibi byabaye mfata nk'igihe boherezaga abantu inzego zananiwe zitumvikanye neza bohereza abantu bageze kuri 40 bagira ngo banyure muri Tanzania babahaye impapuro z'impimbano bandira zibahaye kugira ngo banyure i Burundi noneho bazajye kutureninga i Burundi bajye no muri Kongo hanyuma bajye baza barwana baturutse muri Kongo yego ibyo kuko hanone kuko batari babibwiye polisi inzego za maneko za gisirikare zibyira ngo zibagiye kubwira polisi irabafata irabazana ibonye bafite impapuro ziri fake ibyo biragaragara biraboneka ndetse
n'abayobozi bacu barabiganiriye ndetse n'umuyobozi warabyemera ati kuko byarabaye ubwo se itarabaye ko bari batwaye abantu kugira ngo bajye training bazaze barwanye bahungabanye umutekano barabyemerere nabo ko babitwaye inama za Roni ntuza Roni yakoze anyete ireba mu Burundi ireba no muri Congo na Uganda isanga benshi bajya boherezwa na leta ya Uganda bakacani Burundi ni Burundi kwabyoheza agafasha no muri training iyo muri Congo izo za raporo zirahari zitwe twazikoze urumva rero birahari bigaragara bibone ariko rero ngirango ubababaza kuko abajya babaze se nibite na president yawe no ni president avuga ati nimutubwire rwose niki tutakoze none wo tugikore kikabura nubu ngunyira ngo ntago urumva bavuga ngo urwanda turaherwa ibyo keretse nk'icyo bavuga abanyarwanda baje baza ari bamaneko ariko kumva nabyo atari maneko nta ntabwo byatuma ibihugu rwose bishyamirana kandi ari abavandimwe oya na bamaneko mbese ngo tuneke iki muri Rwanda twajya kuneka iki niki se kuntuza kudutera kugitera iyo guze turera kugitera uko bafite se za industry nini cyane ngo barakora indege barakora imodoka ngo tugiye kubyigiraho tuze tubirebe bafite se ibintu biri sophisticated biki ngo tuze turabyineka ngo tujye buriya nk'abanya abashinwa bavuga ko bajya kuneka za industry za America kugira ngo baze bazikore kugira ngo baze babahungabanye mu bukungu baze banazikore baze banazikore aho kugira ngo bajye bajya kubivana muri America babyikorere wabo bo rero nabo ntabyo bakora natwe natwe urubuzaje kuboneka bikise urumva nta kintu gikobanekaho sinumva igihe batuvugiye kuboneka ntabwo ari igihugu turwana nacyo ngo turagira wenda igihe twarwana ya moshi nyinshi bubatse kugira ngo natwe wenda tuze kuzubake kuzineka ngo tubake ntacyo niba baragize ntajya kubanekera se kubakora byeri nakwikorwa n'abazungu baza natwe baza bakazikora hano kuko rudusabune natwe turadukora hano ibyo se ntabwo ari icyo bajya kubanekera sinzi numva urakirebuka kibura ukakibura urumva rero sinumva n'icyatsi ariko se koko ubundi hari imvugo muri politiki ivuga ngo ukuri na politiki ni ibintu bibiri bibusana kimwe gicane kindi kigaca hano babaye bariyo abo bamaneko mwabyemera babaye oya bariyo dufite impamvu yo kubikora ntabujya babyemera n'uburyo n'abanyamerika ntibabyemera bagiye kuneka isi yose n'abashinwa ntibabyemera ariko rero nabyo urabireba se umuntu wese akana k'agahinja n'akaneko umuntu w'umukecuru aho ngaho bahora bafata bakagira umuntu abantu bari muri kanisa benshi cyane barimo basenga ukabatwara bose nibura ntuvuga muteri wenda harimo umuneko wihishe reka nkure ukanabafunga bose ukabita abaneko nabihuriye ntabwo bifite sense naho urumva rero nta mpamvu usanga impamvu ngira ngo niyo iyo umuntu akeka agiye ubwanjye simvuga abandi twayiganiriye nkeka yuko buriya umuyobozi wacu bamufitiye ishyari ubona Afurika akunzwe abandi badakunzwe bakabona igihugu cyacu kiratera imbere ku isi no hije abagaciro n'ubu batagira ishyari bumva n'ibi bya covid tubitunga neza wenda bakabona bati ibihugu by'iburayi igihugu cya Afurika cyemera gusa n'u Rwanda abanyarwanda bemerewe kugera mu Bwongereza nta no kwipimisha abagira ishyari rero biracika muri Afurika yose badufitiye ishyari wenda urumva birashoboka kimwe n'icyo ngikindi rero nkekage ubwanjye nike nkeka ariko si mfite analize reba njya numva nk'umuntu uza ziriya za kampanye zabo zirimo zikora abarwanya ziri gukora ibiki kampanye z'amatora bari z'amatora ubona abamurwanya n'ubu harimo ingorane barimo abantu batangiye gukorasana kugira bati ariko ukabona abamurwanya bagenda bavuga ngo ni umunyarwanda ku kanyarwanda nikagenda iteka rero abantu bamukekaho ko ari umunyarwanda iyo umuntu rero yaketsweho ko ari umunyarwanda nk'uko agomba kurwana kugira ngo yerekane ko atari umunyarwanda kugira ngo byerekane n'ukwanga b'abanyarwanda ati nimureba ko mbanga ndi nk'ibyo kugira ngo atabe umunyarwanda ndibwira ko ari nk'ibyo
oya ntingiye urumva nta izindi mpamvu narazibuze rwose arabenda arazifite ndumva we arazibita ariko je ibyo nibyo nikekera ndumva bate kandi bate uriya munyarwanda rwose nagende ubera abagura ati n'umuntu ndumva munyarwanda muri yako nabatikura urumva rero wenda nicyo kumva kwigize ati Mwenyirango agaragaza yange ko ari umunyarwanda we tureka mba kubite murewe murewe anababwira ati n'abanyarwanda bari mu ramba ngo ndabanga none mwebwe mu ndabanga n'umunyarwanda urumva ngirango ni nk'icyo ariko ibyo simbi mubigira ni ibyo nibyo ntekereza anyuma rero bizaguma gutya rero niki tukivuga ya buriya bizakira kuko nka za Kiba na Amerika byagiye bigirana amakimbirane buriya makiba na Amerika bo bari bafite icyo bapfa kuko Kiba yari komunisti kandi karwanira abaturage bayo ikumva idakunda kapitalizimu kandi imperializimu ya Nyamerika itayishaka kuko yari yarabagiriye nabi irabakupa ikuraho industri zabo zari zihari na ntuza byose n'ubukungu bwayo bikuraho noneho basigara bagirwa barwaniriza iyo sisitemu y'abakize kandi no kubarwanya bati aka gahugu gatoya karimo kwigira indepanda twetwa isi yose twayitegekaga niki katwegereye nigakomeza gukura kagakora neza kagakungahara yego ibintu bizacika nicyo kugafungira ariko nibyakabuje kubaho kameze neza urumva biriya rero nicyo bagahoraga urumva bari bafite ko ni system za ebyiri zarwanaga ntose twebwe system turwana ni ari bo ntibadutegeka ari twe ntitubategeka nta nubwo nta nubwo economique na socio economique tufite zimwe ntago ntago turwana uvuga ngo bobo na ba capitaliste na twe turaba ntacyo kirimo hanyuma rero sinzi nimba wenda mukurikira nka politiki ya hano hafi anga mujyanye n'amatora yaba muri Ethiopia umutekano ntumeze neza muri Uganda ntumeze neza ariko reka twirebe muri Uganda biterwa n'iki no kuba amaraso y'abantu atangiye kumeneka mu gihe cyavuba abantu barabireba twebwe hano mu Rwanda abantu banahamya neza ko ari ibitekerezo byanyu biba byatanzwe kugira ngo amatora agende neza abanyarwanda bagakunda uwo bitorera bakitorera ijana ku ijana muri Uganda kubera iki amaraso atangiye kumeneka buriya kimwe ni sistemu zabukozi bazikoze ni sistemu ariko buri muntu yitoranyiriza sistemu ye uko ziba zikoze hanyuma rero wazishyiraho utyo hakabaho ubwo utazikurikiza neza bihakaza ingorane nk'izo ngizo iyo sistemu washyizeho ikabona akantu ka kakakosa wenda bwakozeho ikakanyuzamo nkuko ibintu bijya hanze iyo birebye hanze no gushaka ukuntu mwongera mukaza kugira ngo kaduhuze ahandi hazibe icyo cyuho cyari cyabonetse buya sistemu rero iba yagizemo icyuho yigizemo icyuho nkuko ibintu bijya hanze biturutse kuri sistemu utarabimenye ngo icyo cyuho gikureho hakiri kare wenda mu bwumvikane cyangwa se muzindi sistemu wa gukoresha cyane cyane nicyo niho bipfira hanyuma rero tugana ku musozi uyu munsi urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo nizo mbaraga z'ejo z'igihugu kugira ngo bazabakorere mu ngata kandi mu byukuri kive mwatangiye bakese urubyiruko rw'uyu munsi turasabwa iki urubyiruko rw'uyu munsi rufite amahirwe amahirwe urundi rubyiruko rwanjye Rwanda rutigeze rugira yego baba no mu gihe gishize rwari hanze rwari mu gihugu ntabwo rwigeze rugira ayo mahirwe cyambi rufite amahirwe yuko rufite leta ibatekereza kandi leta ishaka kubaka yiyubaka ishingiye ku rubyiruko iteka yubaka ireba urubyiruko kandi irushingiyeho kandi irutunganya iteka ireba hirya hejo hazaza ikindi rero ugasanga ari urubyiruko rufite amahirwe
leta irutekereza cyane kurusha uko ikindi gihe ishakira amashuri mashuri rwose n'ibintu byose bishoboka kugira ngo batere intambwe binjire muri iki kinyejana neza bari hamwe n'abandi buyindi bihugu ndetse n'ibikize bafite chance zingana bari ku leta ikakurika ibishobotse bibonetse bikeye kabizana none bari no gihe rero bumva bafite n'amahirwe yo kwivuza yo kugira beturetse nayo yo kwiga ariko hari amahirwe rero bafite ibyo byose n'ibindi bihugu birabikora ariko bafite rero amahirwe akomeye u Rwanda rufite wenda n'ibindi bihugu bidafite bituruka ku buyobozi bw'iki gihugu nuko urubyiruko baro rurorganize mu nzego zawo z'urugaga yego teka bagakurikirana bakabigishizamo bakiga kwiyobora n'ibindi ariko rero si icyo gwenda n'ahandi babikora ariko igikomeye rero cyane nuko leta ubu ngubu ibinjiza mu buyobozi burya guhera ku isibo usanga bari mu buyobozi kugera ku mudugudu ku kagari n'ahandi baba bari muri za njyanama urubyiruko ruhari rufitemo umwanya rurimo uretse rwiga kuyobora muri teori na pratique uri teori babona ariko akabishyira no muri pratique yego ukabona bari mu buyobozi ndetse bakagera no mu buyobozi bwi mu nteko ugasanga bari no mu buyobozi mu cabinet ndetse no muri zinzego zindi ubucamanza n'ahandi ugasanga urubyiruko ruhari nta bindi bihugu rero bifite iyo chance nk'iyo ngiyo aho urubyiruko ubu ngubu uretse kubigisha kugira ngo bazayobore babashyira no kwigira no muri pratique barimo bayobora uko bayobora rero bagenda bakura bagera inzu imyaka 34 ariko baratangiye bayobora iyo chance rero barayifite n'umva ko urubyiruko rwacu rufite chance nini cyane cyane rwose so nibyo rero ayo mahirwe urubyiruko rufite rufite ubuyobozi bwiza igihugu cyiza reka tuyabyaze umusaruro twubake igihugu kugira ngo abasaza bacu tuzabakoreye mu ngata neza kandi bazabe bari proud yuko basize abajene bazageza igihugu aho bifuza kukigeza nyakubona rabure tugiranye ikiganiro cyiza reka tubashimire cyane ku mwanya mwaduhaye sinzi wena nimba rundi butumwa runaka mwifuzaga guhereza abanyarwanda mbere yuko tubarekura abanyarwanda bamenye ko bafite ikirezi bamenye ko kera bafite ikirezi bakutangira kureba ko kera nibatangiye bamenye ko kera cyane rwose n'icyo nazo batubwira bafite ikirezi ni jambo rimwe ariko rikomeye turabashimiye cyane sawa murakoze so reka rero mbashimire cyane namwe twari turi kumwe mu kiganiro twari turi kumwe na nyakubahwa honorable Tito Urutarimara nizere ko mwaryohewe n'ikiganiro hanyuma ubwo mukomeze kuduhereza ibitekerezo ku biganiro byacu ngewe nitwa Cassie